inshuti wakunze na Kwizera Yesu TV tugarutse muri wa mwanya w'ijambo ry'Imana nk'uko mumaze kumumenyera muri kumwe na Pastor Mushiriza Gicuti ajya musenge Imana dusengere ijambo ry'Imana tuyoganira Mana Data wa twese uri mu ijuru se w'Umwami wacu Yesu Kristo ndagushimira uyu mwanya uduhaye w'ijambo ryawe twemerere ubane natwe muri uyu murimo utoroshye ucuze rwose ukarusha ngo yemwe uko riri kandi umwuka wera watanze ngo ujye afasha abakozi muri uyu murimo ambashishe abateze amatwi nabo basobanukirwe ijambo ryawe kandi bamenye umugambi wawe muri ryo mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu amen ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana ibice byaho icumi duhereye ku murongo waho wa mbere dusome Yohana ibice cumi umurongo wa mbere ndagera ku murongo wa kane ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo ahubwo akurira ahandi uwaba ari umujura n'umunyazi ariko unyura mu irembo niwe mwungeri w'intama umurinzi w'irembo aramwugururira kandi intama zumva ijwi rye ahamagaye intama ze mu mazina yazo akazavuga iyo amaze kwagura ize zose azijya imbere intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye gatanu undi ntizamukurikira ahubwo zamuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi Imana ishimwe aya ni amagambo yavuzwe na Yesu ubwe abakunda gukoresha iriya Bibiliya nini ntagatifu muzajya musanga ayo magambo ari muri wino itukura Yesu ubwe niwe bivugiye ngo ni ukuri ndababwira ko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo aba ahubwo akurira ahandi uwaba ari umujura ari n'umunyazi muri uyu mwanya numvise turi buganire ku ijambo rivuga ngo winjiye unyuzeshye niyo topic y'uyu mwanya mfite niyo teme mfite winjiye unyuzeshye wageze mu rugo winjiriyeshye murabizi mwese ko urugo kuva rwabaho urugo rubereyeho guproteja inzu kurinda inzu buriya rwose nta kindi urugo rusobanuye urugo rubereyeho kurinda inzu ukayikingiriza umuntu ntazi ngo ahita yigiye agera ku nzu uwo mwanya noneho rero urugo iyo rwubatswe muzi ko rusigarizwa irembo uko rwaba kungana bwungana kose nubwo rwaba runini bingana gute ariko rusigirwa irembo ryo kurwinjiramo kandi iryo rembo rigomba kuba rimwe nubwo habaho icyo mwita icyanzu ariko mu by'ukuri irembo ubwaryo riba rimwe Yesu adufashe cyane iryo rembo rimwe rishobora kuba rifite metero imwe z'ubutambike rishobora kugira ebyiri rishobora kugira eshatu rishobora kugira enye uko ryaba ringana kose kuko ntimurizwa amarembo atangana ariko ripfa kuba ryitwa irembo ryinshi na nk'urugurugo buriya rero iyo umuntu yubatse urugo rw'inzu ye yarangiza agashyiraho irembo ntabwo aba yirukanye abantu ntaba yirukanye abagenda aho ngaho ntaba agaragaje yuko adashaka abantu bamugendera mu rugo cyangwa bamugendera mu nzu ahubwo abagaragaje yuko abahagenda bose bakwiye kuhaza muri gahunda bakagira uko baza bakanakomangarika mu nzu gukomanga ari ikinyabupfura gisanzwe gukomanga ugakingurirwa cyangwa bikanga nibyo birashoboka noneho rero iri rembo abantu baryinjiyemo bagera mu rugo bakicazwa aho bateguriye kwicazwa byanashoboka bakazimanirwa iryo rembo ry'urugo niryo rituma abagenda muri uru rugo bose ariho bayoboka kunyura mbere inzu itari yagira irembo cyangwa igira urugo wenda abantu bahageraga uko bashatse bagaturuka impande zose z'iyo nzu bamwe bagaturuka aho twakwita nk'inyuma hayo kandi batabizi bamwe bagaturuka aho twakwita mu rubavu rw'iyo nzu kuko ntabyo bazi ariyo mpamvu mubona akenshi irembo rishyirwa imbere y'inzu mu muharuro
kwirembo mu mbuga aho abantu bose bagomba guhimukira koko ibyo bitari byakorwa ngo inzigire urugo inzigire irembo abantu binjiriramo hagendwa n'ubonetse wese n'igihashakiye cyose ngo wumva urugo rwibwa ibintu ngo wumva urugo rutakaza ibintu ugasanga babuze amasahani ugasanga babuze amakanya ugasanga babuze ibiyiko ugasanga imyenda iri hanze yanduwe ugasanga ibintu byo muri urugo rugo biragenda birabura bipfa birabura kandi uburyo bushobotse bwose utambutse wose aratwara apfa gusanga hanze nta muntu uhari ngiki kibazo inzu idafite urugo ntigira irembo ihura nacyo ariko iyo urugo rumaze kubakwa irembo rikinzwe habayeho gahunda yo kwinjira mu rugo aha no kugira uko muhaza no kugira uko muhagenda icyo gihe urugo rwatangiye gahunda noneho abashyitsi aba batunguranye n'abateguje murabizi ko urugo rugendwa ni ko bavuga mu kinyarwanda hari abatungurana hakaba n'abateguza ariko abaje bose uko yaje kose kuba yinjiriye ku irembo bakamanja ku irembo bakakumaga bakamukingurira bakamwugurura ariko dusomye hano muri Yohana haraza nyine kandi akakirwa pe si ngombwa ngo yarateguje ijambo nshaka ko twiga none uyu mwanya nakutakongezeho ni uko ku irembo hariya ubundi habera ubugenzuzi kandi buriya n'igihugu kigira irembo rero iyo mipaka yose mubona abantu binjiramo baza niyo marembo y'igihugu buriya n'igihugu kigira irembo abantu bakagenza uko binjiye hagacishwa mu byuma ahantu runaka ngo bibagenzure cyane ko munsi k'ubugome bwakabije hano batwara ibisasu mu nda ariyahuze ariko nanone ibyuma bigenzura bene ibyo bintu byarabonetse kandi icyo cyuma ntabwo bagishyira mu cyuma umuntu ari wararemo oya bagishyira ku irembo kugira ngo ugiye kuhanyura agenzura ufite intwaro yicana ufite uburozi agaragara kirara ku irembo ayo ni amarembo y'inaha mu isi agerageza ngo arebe ko yacunga umutekano w'ingo n'uw'ibihugu none niba amarembo y'inaha mu isi agerageza turibwira yuko data wa twese we adafite uko acunga umutekano w'urugo rwe kandi urugo rwe ni itorero atuma acunga umutekano w'urugo rwe ariyo torero kubura mu itorero niho umuntu yinjira yahagera akicara agatekana agategeza kuzinjirwa hehe mu nzu ariho mu ijuru niyo mpamvu umuririmbyi yaririmbye ngo mu gitondo cy'agakiza nzagera muri iryo rembo kandi kubera umuntu amfitiye nzinjira no mu rwa imana nishimwe cyane noneho rero ayo marembo agenzura abantu abagenzura mu byinshi uko niko na yesu ariwe rembo niwe rembo imana ishimwe cyane yesu iyo twinjira muri we aratugenzura aradusaka aradukontrola hari ibintu atuvanamo hari ibintu atwambura haleluya hari n'udusiga hariya nk'uko muzi ku bibuga by'indege n'ahandi dusiga ibintu runaka iyo basanze dufite akantu kose k'ubugi gakeba ni uko gasiga hariya urushinge siga hariya akantu kose kakwangiza ubuzima bw'abantu siga hariya ibintu byinshi birasigara murabizi ku bantu bagenda batamenyereye ingendo ibyinshi bapfa gutwara bagira ngo hari byose niko bigenda noneho rero ku irembo hariya niho hasigara ibintu byose waje uzanye ndagira ngo nkubaze ngo buriya ku irembo wasizeyo iki munsi winjira muri uru rugo rwitwa itorero ry'imana ku irembo wasizeyo iki ubugenzuzi bwakugezeho kontorore yagukozweho habayeho cekini uragenzurwa urasakwa ese ibyo wasanzwemo bida wari winjiranye bidakwiriye kwinjira ha wabisizeyo aho ndi waje ubizanye ukabyinjirana mwene data mushiki wanjye cyaba ari ikibazo rero ngiyi mpamvu rero turimo tubona abantu biba kandi ari abakristo mu rusengero ngiyi mpamvu turimo kubona abantu basambana bakiri abasambanyi kandi barageze mu rusengero ngiyi mpamvu tukibona abantu bagira inzangano nuko abantu binjiye nabi batagenzuwe
kwirembo ntago mwagenzuwe ariko nakwita kwihana ono kwiriye kwinjira muri urugo rwa data bihanye bakishijwe kwirembo habagenzuye hari ibyo bambuye bikahasigara imana dufashe cyane niko bigenda ibintu byose turimo kubonera mu nzu y'imana mu rugo rw'imana mu itorero ntakundi byaje kandi byanyuze yeze kunyigwa gatatu nita uburyo bwo kuza mu rugo ntanyuze ku irembo noneho iyo umuntu atanyuze mu irembo buri gihe hano havuze ngo ashobora gusesera cyangwa kurira handi grimper cyangwa se infiltrer uturiye arasesera kandi ubwo buryo bwombi uko ari bubiri nabwo bushobora gutuma abantu bagera mu rugo akazacunga igihe runaka ku irembo nta mugenzuzi uhari wenda abantu bahuze turi ko nta muntu udahuga hanyuma bakurira icyo gihe rero buriye baseseye bakagera mu rugo baje gutyo nibo binjira na za ngeso zose mbabwiye n'izindi ntavuze iyo bageze mu rugo rero nyine kiba ari ikibazo nibwo dutangira kubona ibintu tutari tuzi mu rugo iwacu nibwo dutangira kubona ibintu tutari tumenyereye iwacu bitabonekaga iwacu mwama dufashe cyane none se ubwo icyo gihe bigenda gute iyo bigezeho bigenda gute iyo mpamvu buriya mbere ko nsoza abo navana babwiye ko urugo rwose rugira n'igikari kandi igikari kuva cyabaho burya igikari cyagenewe bene urugo tutizangiye bene data mujye mu bashyitsa ahantu mujye muniyubaha kandi mugire gahunda mwiyubashye mugire ubupfura mugire uburere niba wagiye ahantu wivogera n'ibyumba byose wivogera n'igikari menya ko hari igice cyagenewe bene urugo mu gikari hari ushaka kuvogera bene urugo abana b'abakobwa muri urwo rugo wenda bamaze kwiyuhagira wenda niho bari umukecuru wenda muri urwo rugo umukecuru hatuye nyirakuru w'abana uwaho ngaho wenda niho hari muri utakazuba itondera igikari igikari ni icya bene urugo ndashaka kuvuga iki mu buryo bw'ijambo ry'imana zaburi ya 65 tugasome twumve ni naho nsoreza zaburi ya 65 aravuga ngo murongo wa 4 ari wa 5 muri zibira nshyashya ahirwa umuntu utoranya ukamwiyegereza kugira ngo agume mu bikari byawe tuzahazwa n'ibyiza byo mu nzu yawe ibyiza byaheraho mu rusengero rwawe amen cyatse kuvuga icyahanga jambo ry'imana tukutubwira ko iyo mu rugo hamaze kwinjirwa iyo mu rugo hamaze kugerwa n'abantu nkabo witeka we arahirwa umuntu utoranya ukamuvana mu rugo ukamushyira hehe mu bikari byawe ku gikari icyo gihe ni iki imana irimo gukora muri ino minsi imana irimo iratoranya ivana abantu mu rugo irajyana mu gikari kuko mu rugo habaye ikibazo mu rugo hajwemo mu rugo harimo ikibazo ariko mu gikari ho ntabwo abantu bazapfa kugeramo imana dufashe cyane arahirwa umuntu utoranya ukamwiyegereza akibera mu bikari byawe akaba ariho ahagirizwa n'ibyiza byo mu nzu yawe ndashaka kuvuga kuri ijambo ryitwa ibyiza byo mu nzu bihabwa cyangwa bihaza abantu bari mu gikari buriya Yesu yigeze avuga ibyo kurya by'abana ngo afite ibyo kurya by'abana adashobora gupfa guha abandi bantu mwama dufashe cyane atapfusha ubusa afite abana rero afite abana bene urugo hari n'ubundi ngeze babwirira ijambo babwira ko mu rugo haba abantu benshi ariko hakaba hashobora no kuba abana bakeya urugo ushobora kuba ufite abana babiri batatu cyangwa bane ariko ufite abashoferi batatu rukagira abazamu babiri bakaba batanu n'abajaridiniye babiri bakaba barindwi n'abashinzwe gufura nka batatu n'igikoni ugasanga urugo rufite abakozi nk'icumi abantu nk'icumi babaho ngaho ariko batari abana nshuti zanjye bene data iki gihe turimo ni igihe cyo kumenya uwo uri we uri umwana muri uru rugo cyangwa uri umuntu haba gusa
ndagusabye mwene data mushiki wanjye utegizwe n'amagambo muri urugo rwa data uri umwana muri rwo cyangwa uri umuntu hafa winjiriye mu irembo uratunganywa koko ku buryo uru rugo nyirarwo akuzi mwabonaniye ku irembo aragutunganya agutunganya gutungana gukwiriye kuba hano mu rugo cyangwa waruriye cyangwa waraseseye ingeso zawe zuzigenzure urasanga ari ikibitera ni ukutanyuza ahantu ho gutunganirizwa bintu byose intambara muhura nazo bigerageza muhura nabyo nta kindi kibitera nta kindi kibitera urugo rurimo abantu uburyo butandukanye ariko Yesu abafashe abahe guhinduka bene data muhinduke rwose muhindure imico muhindure imyifatire muhindure ingeso n'ibinashoboka musubire ku irembo mutunganywe iyo usomye igice cya kabiri cya Esteri mu rugo 8:9 uhita usanga mu ijambo ry'ukuntu ngo Esteri mbere y'uko ajya kumurikirwa umwami ngo yavangwe mu cyo bita sale commune mu cyumba cya rusange ajyanwa mu kindi cyumba kitari icyo cyihariye aho hantu ahahererwa abaje bo kumwitaho ahahererwa ibikoresho cyangwa se ibintu by'isuku amara iminsi yitabwa hategurwa kugira ngo azajye kumurikirwa umwana harimo ijambo rivuga ngo aho hantu yajyanwe ngo haraheza haruta ahandi hose ubwiza mwene data urutse mu ijambo ry'imana mwifurije kujyanwa heza haruta ahandi hose ubwiza igihe kiragenda kiba kibi kandi uko kiba kibi turagenda dusatira iminsi yo kumurikirwa umwami turasatira iminsi yo kumurikirwa umwami umukwe abakobwa benshi bateraniye ku mugo w'ishushane barasatira iminsi yo kumurikirwa umukwe niyo mpamvu nsaba ngo Esteri we vanwa aho hantu abantu binjiye vanwa aho hantu abantu baseseye ukwiye kuvanwa aho hantu abantu buriye ukajyanwa inyuma hariya mu gikari mu kindi cyumba kiruta ibindi byose ubwiza haleluya ahantu uzategurirwa ahantu uhabwa abakwitaho ahantu wo kwisigira amavuta ahantu wo gukarabira Imana ishimwe cyane kugira ngo umunsi wo kumurikirwa umwami uzagera utunganye Yesu agufashe cyane mwene data mushiki wanjye ndagusaba ngo utunganywe kuko mu kivunge byabaye bibi mu kivunge ntabwo bimeze neza mu kivunge harimo abajura mu kivunge harimo abasambanyi harimo abasinzi bavanga gukiranuka n'ubusinzi harimo ubugome inzangano kuroga no kurogesha harimo akagambane kwica no kwicisha aho hantu ni muhave twinjizwe mu bwiza aho dutegurirwa kuzamurikirwa umukwe wacu Yesu Kristo kandi tuzamumurikirwa niko Pawulo yandikiye Abakorinto aravuga ngo ndabandikiye Abakorinto mbafite iyo fuhe mbafuhira nibyo kuzagira ngo nzebe ko nazabashyira Kristo uwo nabakwereye Imana ishimwe cyane Kristo yaradukoye adukwa amaraso ye gutegura arimo arategura Yohani 14 ariko ubu ngubu harageze ngo dutangire twitegure kumushyira kumumurikirwa Imana dufashe cyane kandi azatwishyira nk'umugeni Imana dufashe cyane kumwarutungana najya gudusenga Imana rero wikiranwe n'Imana witunganye umenye ngo ariko nageze muri urugo nciye hehe kuki hari ingeso zimwe umwigisha avuze nkibonaho ibitutsi biva mu kanwa kanjye biva hehe kuki nyitukana kandi umukristo kuki nyireba n'amaso y'ubuhehesi kuki ngira amagambo mabi ku rurimi rwanjye haraturuka hehe izi ngeso zigenda zinyinjira zingarukana zirutuka hehe ziza zite ariko ubu ninjiriye hehe kuki abandi binjiye batunganijwe noneho usaba Imana imbabazi dusenga Imana Mana yacu Imana yuzuye imbabazi nibambe ndagushimiye gushimiye ubwoko bwawe bumvise ijambo ryawe kandi ijambo ryawe ririmo rirabaza abateze amatwi ngo winjiye uciye hehe kuki utanyuze ku irembo gutunganywa niyo mpamvu nsabye kugira ngo utsinzwe n'iri jambo wese yitunganye yikiranure nawe agusaba imbabazi kandi nibishoboka subira hariya ku irembo atunganywe maze tubane muri uru rugo twitegure kuzumva impanda ngo tuzamuke tujye mu ijuru urakoze ngo ufashe ubwoko bwawe abera abo bakangure kugira ngo batagira n'umwe uzabura ubugingo kandi amaze igihe akora imirimo myiza ariko akayikora adakiranuka
ndagushimiye kubyumvise mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.